noneho nje hanze nari ndyamye numva umwana arimo kurira cyane radio inavuga noneho nje rageza kwinjira mu nzu ndamuhamagara arira ndamubaza se ubaye iki ati nimana nakiza umfashe ku ngufu gute tandongoye ku ngufu nisara bikoze neza arabikoze atarabikoze uri kubabara ndi kubabara ibihe byiza mukunzi wacu turagusuje ndetse tukwifurije gukomeza kuryoherwa n'ibiganiro tudahwema gutegura no kugezaho umunsi ku munsi ndetse tuboneyeho akanya ko kwibutsa ko iyi ari kigeni yose ukomeje gukurikira ishakiro rukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda mu murenge wa Karangazi aha ngaha ni mu kagari ka Karama humvikanye inkuru abantu batandukanye bumvise bakagira ubwoba bukomeye nyuma yuko umugabo witwa Manirakiza afashe umwanzuro wo gufata muramuwe cyangwa se umukobwa uvukana n'umugore we maze arangije amukorera ibyafura mbi cyane aramwangiza ku rwego rukomeye icyakora uyu mugabo akimara gufatwa yasobanuye byinshi cyane ku byeke ayo marorerwa yakoreye uyu mwana w'umukobwa ariko kandi abaturage batandukanye aba nabo bakaba bagarutse kuri byinshi biboneye n'amaso yabo n'iki kintu cyateye uyu Manirakiza kuba yakorera ishyano muramuwe ibi ndetse n'icyo abaturage batandukanye batangaza bikuye amakuru twaguteguriye icyo tugusaba nuko dutera inkunga uyu munsi ukareba munsi iki kiganiro handitse subscribe cyangwa abone harebe imazu kandeho n'akazogera kahazuga kandi uramwemeje ko byiteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahorana nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kugezaho umunsi ku munsi reka twitse gato ubundi tuze tukuvire mu zindi muzingo iby'amakuru yumvikanye agatera benshi agahinda nongeye kukwikaze nk'ibisanzwe iyi ni kiganiro ukomeje gukurikira iri ni ryo shakiro rukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda mu karere ka Nyagatare ni mu murenge wa Karangazi akagari ka Karama humvikanye inkuru ibabaje cyane yateye abaturage batandukanye kugira ubwoba abandi batangira kuvuga yuko ibi ari ikimenyetso gikomeye cy'uko umuco wabaracitse mu bantu ibi ngibi kugira ngo bitangazwe bashingiye ku kuba umugabo witwa Manirakiza yafashe umwanzuro ugayitse cyane ubwo ngo umugore yagiye mu rugo agiye guhinga uyu Manirakiza ngo yaje gufata umwanzuro afata iradio yari afite amariramo volume arazamura imiziki irasakuza cyane maze ndi kuguhita ahengera murumuna w'umugore we ufite imyaka 14 y'amavuko uyu Manirakiza icyo yamukoreye nuko yamuhemukiye cyane akamukorera ibyamfura mbi maze uyu mwana asukurira akaburo gatabaza abahisi n'abagenzi icyakora umwe mu baturanye bari baturanye n'aba akaza kumva uru rusaku agagira amakenga yo kwibaza icyabaye muri uru rugo uyu muturage n'ubundi yasobanuye uko yisangiye uyu Manirakiza amaze gufata ku ngufu uyu muramuwe ndetse akamukoresha ibiteye isoni ibyaje gutuma amugira inama yo guhita ajya kuba yarega uyu mugabo uyu muturage ubibonye biba arabisobanura umunyamakuru wa Kigali News mu magambo ye yabisobanuye agira ati onje byari nka saa 5 z'amanywa noneho nje hanze nari ndyamye numva umwana arimo kurira cyane radio inavuga noneho nje rageza kwinjira mu nzu ndamuhamagara arira ndamubaza se ubaye iki ati nimana nakiza umfashe ku ngufu gute tandongoye ku ngufu nisara bikoze neza arabikoze atarabikoze uri kubabara ndi kubabara nahise nanje dore wa mubyeyi utera umwana ahita aza nyine turamubaza tutatu tubimenyesha uyu mugabo nyuma yuko uyu muturage asobanuye ibi abaturage batandukanye bagaragaje cyuko icyo ari ikibazo gikomeye cyane ndetse gikwiye guhita gifatirwa umwanzuro kugira ngo ibintu nk'ibi bihabwe umurongo aba baturage kandi bakomeza bagaragaza yuko ibi bitari bikwiriye umuntu w'umubyeyi aba kandi bagaragaza impungenge zikomeye ko uyu mugabo aramutse adafashwe ngo ahanwe byateza ikibazo ku buryo ashobora kuba yafatira n'abana babo ku ngufu n'ubundi aba baturage basabira uyu Manirakiza kuba yatabwa muri yombi babitangaje nabo bagira bati
ntabwo twabyakire neza byatubabaje cyane kubera yuko umwana ungana kuri imyaka 14 yafashwe ku ngufu aba yiciwe avenire aba afite ukimwaro nibyo bamukoreye haba muri societe y'abandi bana babana haba muri societe y'abakuru bigatuma agira ipfunwe mbese bigatuma nawe yumva muri we agira ubwihebe mbese akumva ntahazaza afite ubwo rero nk'abaturage bitewe n'uko naka dufite abana bari mu kigero cye hari n'abari munsi ye ubwo urumva dufite impungenge tukaba twifuza yuko inzego zibishinzwe mbese zigomba kubikurikirana kandi zigahana uwo muntu kuko nubundi icyaha yakemeye zikamuhanisha nkuko amategeko abigena ngiye ndumva kubera ko natwe dufite abana ejo twamaje kubyumva turavuga tuti niba mutware ahanwe natwe dufite abana ejo yanadufatira nabacu ngiye ndumva yahano ubuyobozi bwana murangaranye cyane kuko ubu ngubu aka kanya tuvugana uwo muntu ntabwo tuzi niba ari muzima ntabwo tuzi niba deja atamuteye inda uyu mwana nimba arajya mu mihango simbizi ariko yanayigiyemo ufite impungenge ukibaza se uyu mwana nta nda yamusigiye cyangwa nta bwandu yamusigiye ibyo bintu nabyo ni ibibazo bikomeye cyane bigomba gukurikiranwa hanyuma hakamenyekana nimba uyu mwana ubuzima bwe ubusugire bwe akibufite dufite ubuyobozi bw'umudugudu dufite ubw'umutekano dufite ubw'akagari kugeza izi saha nta muyobozi n'umwe uraza ngo agere aha abaze ikibazo cy'uyu mwana ubwo se ibyo ngibyo byo atari akarengane iyi ni akarengane rwose kanakabije rero kuba ataragera kwa muganga ni ikibazo gihangayikishije buri wese nyuma y'uko ibi byose bitangajwe umugore wa Manirakiza nawe yagaragaje agahinda gakomeye avuga yuko kuba uyu mugabo yatinyuka gufata murumuna we akamusambanya kuri we abibona nk'umwanda ukomeye ndetse akanibona nk'ibintu bitabaho akemeza yuko uyu Manirakiza icyo yarakwiye gukora katari ugukwiye kuba yafata murumuna w'umugore ngo ajye kumukorera ibya mfura mbi ahubwo avuga yuko icyo yagombaga kuba yakora ari uko mu gihe yaba yatekereje ko yarafite ikibazo n'umugore we bakabaye biciye bakabiganira aho kugira ngo yishore mu gukora ubu buhemu uyu mugore arabisobanura agira ati nari nagiye mu murima barampamagara nyine barambwira ngo murumuna wawe ngo umugabo wawe amufashe ku ngufu barambaza ngo nese ngo tumufate ngo cyangwa ngo tumwihorere ndavuga ngo nimba hari ngo nibamufate bamubaze impamvu mitanza nyine nsanga bamutwaye mu kagari yireguraga nyine avuga ko impamvu ngo impamvu yamufashe ngo ngiye ngo nagutware tumeranye neza ngo byabaye ngombwa yuko nyine ngasaba muramuwe ngamwemereye ngaramu nyuma yuko aba baturage batangaje ibi byose twifuje kumenya icyo ubuyobozi bwaba butangaza kuri iyi nkuru yumvikanye hano i Nyagatare maze tujyageza kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Karangazi Mutesi Hope maze adutangariza yuko ari mu nama ariko uko azongera kutuvugisha akagira icyo atangaza kuri iyi nkuru tukaba tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha ni kenshi cyane mu bice bitandukanye by'igihugu hagiye humvikana abagabo bakorera ibya mfura mbi abagore babo ariko hakumvikana n'ananirwa kumvikana icyakora kandi abaturage bakaba badahwema gusaba minisiteri ifite umuryango mu nshingano ko yakwiye gushyirwaho uburyo mu gihe abantu bananiwe kumvikana hakaba hashyirwaho uburyo bwiza bwo gutandukana aho kugira ngo abantu bakomeze bakorerane ibya mfura mbi banahemukirane iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira ni ryo shakiro rukumbi ry'amakuru yizewe aha mu Rwanda turugusaba ko dutera inkunga uyu munsi reba munsi y'ikino kiganiro ahanditse subscribe cyangwa sabone uhakande n'akazogera kahasu gakande urabemeje ko byiteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahorana nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi nimukomeze mugire ibihe byiza muri byose kandi muhaye muronke.